iyo myaka y'ubuto nari mfite itsinda rindi nahishaga cyane umuryango wanjye. Brenda Fassie namusubiyemo inshuro nyinshi. Nitwa Julienne Kabirigi Kabanda, ndi umushumba, tumwa ndi muto, si muto cyane, nari mfite imyaka 18. Nibwo natangiye ivugabutumwa ku mashuri aho nigaga kugeza uyu munsi. Urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwambuye uburenganzira bwo gukora Grassroots Ministries ya Pastor Julienne Kambanda nyuma yo kutubahiriza ibikubiye mu itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere. Itangazo RGB rivuga ko Grassroots yakunze gukora ibikorwa bijyanye no gusenga bihabanye n'ibikorwa by'itegeko zayo nk'uko bigaragara mu mategeko shingiro yayo. RGB ivuga ko imiryango yose yanditswe isabwa gukora ibikorwa bijyanye n'intego zayo, kandi ikagenzura neza ko ibikorwa byayo byose bijyanye n'intego nyamukuru yagaragajwe mu gihe cy'iyandikwa. Gukora ibikorwa binyuranye n'ibyasabiwe uburenganzira bituma hafatwa ibihano byo mu rwego rw'ubutegetsi, harimo no kwamburwa icyangombwa cy'iyandikwa cyangwa cy'ubuzima gatozi igihe bibaye ngombwa. RGB ivuga iti imiryango yose ishingiye ku myemerere ko igomba guha agaciro ibyangombwa by'ubuzima gatozi yahawe gukurikiza iteganywa ry'itegeko ndetse n'amabwiriza iyi miryango. Igikorwa cyo kugenzura ko amategeko n'amabwiriza yubahirizwa kizakomeza mu rwego rwo guteza imbere umuco no kubazwa inshingano no gukurikiza amategeko mu miryango ishingiye ku myemerere. Grassroots Ministries iyoborwa na Pastor Julienne Kabirigi Kambanda, ikorera Nyarutarama, ni rimwe mu matorero afite abantu benshi muri iki gihe, ndetse hashize iminsi iri kurabita muri BK Arena ikitabirwa n'abantu benshi. Twagerageje kuvugisha Pastor Kambanda ku murongo wa telefoni ariko ntibyabasha gukunda. Amakuru dukesha Rage TV ifite ni uko kugira ngo Grassroots ifungwe byashingiye ku kuba yarakoraga ibikorwa bitandukanye n'ibyo yaherewe uburenganzira ubusanzwe mu mategeko y'imiryango itegamiye kuri leta, harimo minisitiri. Iba ari ibikorwa by'iterambere bidafite aho bihuriye n'iby'insengero. Itegeko risobanura ko minisitiri nk'itsinda ry'abantu rishamikiye ku muryango rikora ibikorwa bigamije iterambere. Bitandukanye na Grassroots yakoraga ibikorwa bisanzwe by'amasengesho, ibikorwa bimeze nk'iby'urusengero, kandi uburenganzira yahawe atari ibyo kugera yarenze ku byo amategeko bimeze bityo. Mu cyumweru gishize habatijwe abantu barenga 500 ndetse bisanzwe bikorwa na Pastor Julienne Kambanda. Yakunze kuvuga ko 2018 aribwo yagize iyerekwa ryatumye atangiza Grassroots Ministries ifite intego z'uko mu myaka 7 izaba yarafashije abagera kuri 2 miliyoni kwakira Kristo Yesu, gufasha abababaye. Dutashye nyine tuvuye muri ako kabyiniro, hari umuhanzi twari twamaze gukorana nawe. Ndatangeze mu rugo nsanga umukozi yashyize Bibiliya ku ruhande hafi y'igitanda agiye gutunganya mu cyumba. Naraje nyine mbona igitabo, ariko si umurokore, yari umurokore. Uwo muhungu yari umuhungu mutoya twari mu myaka nk'imwe. Ndavuga n'ubuse Bibiliya ishaje nini, ubuse niba urabona yayibagiriwemo, ariko ndaza kumuniga gato. Yibagirwa gute igitabo nk'iki?
urumva ibyo nari ndimo na Bibiliya ntabwo byahuraga